What? Ariko nk'iyi nyecuru, ariko nkawe, eh? What? Ubwo ibintu uri kumbwira byubaka, ibintu uri kumbwira ni ibiki? Uzi ko uri kubyumva neza? What? Ntabwo mbyumva pe. Ushaka waceceka nkakora ibyanjye, nawe ugakora ibyawe, kuko nta nubwo tunganya imyaka. Urashaje mukecuru, bimenye. Mama w'abapana ko urashaje, mama w'abapampe. Excuse me, reka abana bato bakora akazi kabo rero. Imigozi yanjye n'ubundi igiye kuyitera, ariko ntabwo nshaje nabi, ko ntabwo ndasaza, ntabwo ndi imyenda wagitsonsa azanamenye. Ntabwo umuntu umbwira ngo ndashaje n'uburyo yaba mpagaze n'iki n'iki. Nkubwire, ntabwo mwananze kumva ibintu biryoshye by'ibice byo hasi. Mwe nawe batanze ibice byo hasi biraryoha, mwe nimunabizi. Semuko bite? Kabona uhagaze, ubundi uhagaze gute? Wifunze njye gutera imigozi, ubundi mwana wafunze inyuto nafite, ukambara ubusa ukagaragaza intege. Yewe, dore ibijumba afite, ngiye gutera intabire ukanzana indi migozi, kubera ko mwajye muhinga mugakora ku buryo mwakuva mwakwiteza imbere. Umva kecuri, mind wa business, buri wese n'akazi ke, urumva? Mfite akazi nkora, nawe ujya uhinga ibyo bijumba byawe please. Ntabwo turi mu rwego rumwe, excuse me. Ubundi ibyo byose uku nguku, ibyo byose mujye no kurya no kubona no kurya no kunywa, mwagiye muhinga mugatera umugozi ukera, muzacuruza umubiri uko ari Imana yawuremye. Mwacuruje n'ibijumba mugacuruza ni Umva mukecuru, ndakwiyamye, ntunyicarire, ntunye ku mutwe, ndakwiyamye. Nta rusani bagacuruza umubiri kabiri kangahe? Hari umugabo wawe wigeze njya mu maguru, hmm? What? Eh? Ndakubaza, acuruza umubiri. Mva rero nkubwira uriya mukobwa. What? Ujya nawe yifashe kurya yifuza nk'ikiriki, amaboko yarasize mu nkoro gusiga wakira. Reka nkubwire, n'ubwanjye wasanga unamufite. What? Kuko ibintu mubivemo, ibintu njyewe ni mama wa pape, ndahinga ndorora kiriya kintu. What? Ko navutse ndi agahinja, mvuka ndi kurira, nta menyo navukanye wa kintu, nta n'izina navukanye. Nagiye kubona mbona nitwa mama wa pape nambagira rero. What? Mugomba guhinga umugozi mukarya ikijumba. What? Ariko nk'iyi nyecuru, ariko nkawe, eh? What? Ubwo ibintu uri kumbwira byubaka, ibintu uri kumbwira ni ibiki? Uzi ko uri kubyumva neza? What? Ntabwo mbyumva pe. Ushaka waceceka nkakora ibyanjye, nawe ugakora ibyawe, kuko nta nubwo tunganya imyaka. Urashaje mukecuru, bimenye. Mama w'abapana ko urashaje, mama w'abapampe. Excuse me, reka abana bato bakora akazi kabo rero. Imigozi yanjye n'ubundi igiye kuyitera, ariko ntabwo nshaje nabi, ko ntabwo ndasaza, ntabwo ndi imyenda wagitsonsa azanamenye. What? Ntabwo umuntu umbwira ngo ndashaje n'uburyo yaba mpagaze n'iki n'iki. What? Nkubwire, ntabwo mwananze kumva ibintu biryoshye by'ibice byo hasi. Mwe nawe batanze ibice byo hasi biraryoha, mwe nimunabizi. Nibwo mubitangiye, kandi njye nabitangiye narakoze. Yego ye. Ntabwo mwakoze iki bebe? Ye. Yego ye, allo. None uri kurwana n'iki? Uri kurwana n'iki? Ubundi si uri kubimbwira ngo bimfashe iki, binyubake iki se, bimarire iki se? Menye ibyawe madamu, nako mukecuru, jya guhinga ibijumba byawe kandi winanereshereza umwanya hano w'igihe. Mfite ibyo ngiye gukora di. Mukecuru, jya umenya ibyawe di, ntabwo ndi mu rwego rumwe nawe. Winkoraho, I don't touch me please. Wambaye ubusa. Winsiga ibyo bijumba byawe. Wambaye ubusa. Ah, we mukecuru, utazanamenyera we, attention we mukecuru. Mukecuru, umva mukecuru, ndakwiyamye, ndakwiyamye. We, ndakwiyamye. Ntabwo uri kwigurisha. Wagica. Umva n'ivumbi. Murekura, murekura. Kose uterwa n'ibiki? Mwe n'ikigero bundi uranze yaranze. Wowe se uri igiki? Washaka gufungwa niko. Njyewe ndashaka gufungwa. Ushaka gufungwa wowe nakora. Gufungishwa n'iki? Ufungure ubwo shaka abakobwa bari ngubu bakundekera njyewe. Njyewe witonde, njye ndi kumwe na chéri wanjye, utaza wivanga. Aka ni aka. Yaguye ririmba, uri kunyumva? Umva, waraza akanyibeshyeshya rero. Njye ntabwo ndirimba, njye se nkoramo ntabwo ndirimba. Mugenda mujyahe, mugenda mujyahe kuko uri Ubundi ufite ikihe kibazo? Urashaka iki? Kuri kuraryana. Abana bari abakera, ubundi urubahe. Uraryama ukuye kunywa hasi, urashaka iki? Ntacyo. Se ko wahanganye, ufite ikihe kibazo? Rero wowe Ariko inyera akanyenga sha. What? Sinongera. Ndabareka mugende, ariko uzambwire nutangira kuzana cya kintu kibyibushye. Ubwo se uravuga iki? Uravuga inda se? Inda nyine. What? Ngombwa se ngo twese tugane? Bahise waza. Rekera chéri. Gende. Urakurana se ibyo urakurana? Kurakurana se birakureba? Chéri, tunicire hepfo. Ariko iyi ni Bimeze bite? Sawa se chéri, kunyirekuye? Ndabona bimeze nabi. Wowe iki? Ubonye bimeze bite? Meze neza jyewe ahubwo. Kiraga byeri gusangira abagore. Uvanye. Duhuriye hariya hepfo ne haraguru, hariya hepfo nyine turabona si byo? Hakuze ko ari byo. Dore hariya hepfo. Twabanje kuvuga ngo ni chéri wawe. Ugiye nibeshye. Urumva ndi kuvuga hari ukuntu umuntu areba filime akarota. What? Ibyo navuga. Ntawe urumva ibyo bintu byatuma umuntu apfa kugira Oya, ntugire ikibazo, uyu nguyu duhuriye hariya haruguru, arambwira ngo nawe yerekana ari kuzamuka da siko. Kandi ikindi hari ahantu nari ngiye kumwereka What? hari akazi. Akazi se ni bwoko cyane nazi. Wowe urumva ni akazi ko gucuruza amata. What? Tukumva ari sawa gusa urumva ibyo nabyanga ntushire nabwiraga ahubwo aho ni sawa. Ese ni umuntu? Umva serivisi rero nagira akazi n'ubundi sibyo ntabwo nyine uzakora akantu se. Ubwo nyine wowe uzagura ibintu by'icupa. Ntabwo kaba. Kuko ahantu ngiye kumurangira ni hamwe heza cyane kuri dairy, azajya nanabona utuntu tw'udufaranga duke two gutahana. Aba ni sawa ubwo nyine nari nanjye akantu ko gufuha ariko nyine bibaho Oya. Nyine. Humura, ahubwo ufite ugende ndahita ngaruka. Umva umva si banke na kibazo. Ntabwo we ikibazo. Urakoze. Nta kibazo, Imana ivuhe umugisha kandi nzagura akantu mwari. Yego. Ariko nibyo koko barabivuze ngo iby'abapfu biribwa n'abapfu. Muri aho nitwa Elisa Ineza Kevin, mukaba muzi ku izina rya Bwenge. Ibintu dukina ni comedy kugira ngo tubakorere munsi mwishime. Abana, si byiza gusubizanya n'ababyeyi banyu nabi. Babyeyi namwe, si byiza kubwira abana banyu amagambo akomeretse. Reka na Yesu yarabivuze ati: "Nimureke abana batonya bansange, ntimubabuze, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo." Akandi kantu, ndabakunda. Simugenda mudakaze subscribe kuri Bwenge Nasi, muyikande hano. Bye bye. Yababwiye byose, ababwiye bye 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 bye. Bye.